byakozwe n'intumwa umutwe wa 2. amagambo zamamaje yitwa ngo iki? kayita ngo iki? yerekeye ndetse yerekeye Yezu Kristo. zamuvugagaho iki se? ubutumwa bwo kuri Pentecost ntabwo mubuzi? ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 2 wose avuga uko Roho Mutagatifu yaje nuko Petero yafashe ijambo. Petero yafashe ijambo kuri uwo munsi avuga ibyerekeye ndi. hari ku munsi wa 50 nyuma yuko Yezu azuka ava mu bapfuye, cyangwa umunsi wa Pentecost. bamamaje ndetse bamamaje nde? Yezu se bamuvugagaho iki? ntabwo mubizi? tubisome mubyibuke. umutwe wa 2 w'ibyakozwe n'intumwa. nuko Petero ahagararanye na 11 arangurura ijwi agira ati, bantu bo mu Yudeya namwe mwese abatuye i Yerusalemu, nimumenye neza ibi ngibi kandi mutege amatwi amagambo yanjye. Yezu w'i Nazareti, uwo muntu Imana yemeje muri mwe, imukoresha ibitangaza ibikorwa n'ibimenyetso bikomeye hagati muri mwe, nk'uko mubizi ubwanyu. uwo muntu rero bikurikije umugambi udakuka w'Imana, amaze gutangwa mwaramwishe mumubambisha ku musaraba amaboko y'abagome, ariko Imana yaramuzuye imubohora ku ngoyi z'urupfu, kuko bitashobokaga ko rumuherana. ijambo ry'Imana. byakozwe n'umutwe wa 2 umurongo wa 14 n'uwa 22 kugera ku wa 24. mwumvise mwikize? mwumvise mw'ibyerekeye nde? hari ibintu bibiri byabaye kuri Yezu bavugamo. kimwe ni ikihe? urupfu rwa Yezu. yapfuye abambwa ku musaraba kubera ubugome bw'abantu. ikindi cya kabiri, izuka rye. Imana yamuzuye mu bapfuye, yatsinze urupfu, ntibyashobokaga ko urupfu rumuherana. ubundi ku byerekeranye no gupfa muri rusange k'umuntu wese mu buzima busanzwe ni inkuru mbi, ariko wenda hagize umuntu wapfuye muhura yazutse, sinzi, kubera ko binarenze ntushobora kubyemera. biramutse ari ukuri wavuga uti ni baringa mpuye nayo, ni umuzimu we, ni ibiki? kugira ngo rero Yezu Kristo kuba yarazutse, abari baramukurikiye bagahura nawe ari muzima bagasangira nawe, byari ibintu birenze. ayo magambo rero yerekeranye na Yezu Kristo ko yapfuye, yerekeranye n'urupfu rwe hanyuma akazuka, kwamamaza ayo magambo babyita ngo iki? ibyo ni ibintu byabayeho. yarapfuye, yaranazutse. ntazi umuntu avuga ibyabaye bavuga ko avuga iki? inkuru. ni inkuru yerekeye Yesu. none se ni inkuru mbi? ni inkuru nziza. iyo ni inkuru nziza rero, urabyumva? kuvuga ko Yezu yazutse mu bapfuye, ko yadupfiriye akazukira kudukiza, nibyo bita inkuru nziza. inkuru nziza n'inyuguti nkuru.
ushobora kubisanga henshi. Nibwo butumwa bw'intumwa, inkuru nziza ya Yezu Kristo, kubabwira abantu ko ari muzima, yatsinze urupfu. Buriya nyine nibwo butumwa Petero yavuze. Ukomeje n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa babitubwira henshi. Iyo intumwa yafataga ijambo nta kindi yabwiraga abantu, uko igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kibitwereka. Mu mutwe wa kabiri turahabonye. Ugiye mu mutwe wa gatatu, cyagiye bakimara guhagurutsa ikirema, umuntu wari wararemaye, amagambo yakurikiyeho abantu baratangaye bati umuntu agenza ate? Ese wa wundi wahoraga yicaye ahangaha asabiriza, ese bigenze gute? Mumuhagurukije muti? Ntibabyumva. Nabo baboneraho kubabwira baterwa ntabwo ari twe tubikoze, ni wa wundi mwishe, ariko Imana ikamuzura kubw'ububasha bw'izina rye. Niyo mpamvu uyu muntu ahagaze ahangaha ari mutaraga. Umutwe wa kane barabafata nanone bazira uwo muntu. Abatware n'abaherezabitambo nabo barabasobanurira bababwira ya nkuru nziza. Umutwe wa gatatu umurongo wa 11 kugera kwa 26, wa kane kuva ku wa 10 kugera ku wa 12, umurongo mu wa gatanu umurongo wa 27 kugera ku wa 32. No mu mutwe wa 10 cyagihe Petero ajya kwa Koruneli atangira kuvuga ibya Yesu, akivuga iyo nkuru nziza, Roho Mutagatifu wamanukiraho. Mutwe wa 10 ku murongo wa 34 gukomeza. Noneho rero aho hose ni Petero uvuga. Yarangije ijambo Pawulo ni nkako navuga. Umutwe wa 10 umurongo wa 34 kugera ku wa 43. Mu mutwe wa 13 Petero nawe nako Pawulo nawe atangira kwamamaza inkuru nziza ati, natwe rero turabamenyesha iyo nkuru nziza, utudomo tubiri. Iryo sezerano Imana yagiranye n'abasokuruza bacu yararidusohoreje twebwe abana babo igihe yazuraga Yesu, nkuko byanditswe muri Zaburi ya 2 ngo, uri umwana wanjye nakwibyariye uyu munsi. Ibyuko yamuzuye mu bapfuye akaba adashobora gusubira mu bushanguke, Imana yabivuze muri aya magambo iti, nzabaha ibyiza nasezeranyije Dawudi ku buryo budasubirwaho. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 13 umurongo wa 32 kugeza ku wa 34. N'ahandi hose uhasomye n'ibyo wabona. Yarapfuye ariko ubu ni muzima. Inkuru nziza. Noneho rero ndabona iyo nkuru nziza tuyivuga ntibigire icyo bibabwira. Niba bakubwiye inkuru nziza urishima, inkuru nziza itera ibyishimo. Bakubwira inkuru mbi ukababara, urabyumva? None mwe ndababwira inkuru nziza nkabona ntacyo muhindutse. Koko inkuru nziza y'umukiro, inkuru nziza y'umukiro ni wowe wayituzaniye, Yezu uri umwana w'Imana, shimirwa. Mu mutwe wa 3 Petero bivuga gute? Imana ya Aburahamu na Isaki na Yakobo, Imana y'abakurambere bacu, yakujije umugaragu wayo Yezu. Mwebwe mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato, kandi we yari yiyemeje kumurekura. Mwihakanye umutagatifu n'intungane, maze musaba ko babarekurira umwicanyi. Mwicishije umugenga w'ubugingo, ariko Imana yamuzuye mu bapfuye, turi abagabo bo kubihamya. Kubera ko twiringiye izina rya Yezu, iri zina niryo ryakomeje uyu muntu mubona kandi muzi, maze ukwemera gukomoka kuri Yezu kumusubiza ubuzima bwe bwose mu maso yanyu mwese. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 13 kugera ku wa 16. Izina rya Yezu rihagurutse ibirema kubera ko yatsinze urupfu. Izo ngingo zari zarapfuye zirazuka iyo zumvisha izina rya Yezu.
yebwe ntabwo ari izina rya Yezu ngira ngo tuvugeho cyane, iyo nkuru nziza yose iryo zina rikomoramo ububasha, ariko kuvuga ni ugutaruka. Niba mushaka gukira indwara zaba izaho n'iz'umubiri, mujye mwivugira izina rya Yezu kenshi. Ari abanyara ku buriri, ari abantu ahora bisambanya byananiwe kureka, abavuzi bati Yezu wankijije kwisamba, ubivuge kenshi gashoboka. Ahantu hose uko kandagiye uti Yezu nkiza ibi ni, Yezu nkiza ibi ni, Yezu nkiza ibi ni, Yezu nkiza ibi ni. Izina rya Yezu ugenda ubyandike ku buriri bwawe, cyangwa se iruhande izina rya Yezu uryandike mu kiganza cyawe urigendane, uko urambuye ikiganza cyawe ubonemo Yezu. Ahantu hose Yezu Kristo hamushyire, maze urebe ibitangaza azagukorera. Abantu ntabwo iryo zina barizi kuri yuzuye ububasha. Nkuko Petero yabwiye ikirema, Petero amubwira ati ari zahabu ari na feza ntabyo mfite, ariko icyo mfite ndakiguhaye, mu izina rya Yezu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende. Nuko amufata ikiganza cy'iburyo aramuhagurutsa. Ako kanya ibirenge bye n'utugomba mbari birakomera, arabaduka arahagarara, aratambuka yinjirana nawo mu ngoro, agenda asimbuka kandi asingiza Imana. Nuko rubanda rwose ngo bamubona agenda kandi asingiza Imana baramumenya, kuko yari wa wundi wajyaga asabiriza yicaye imbere y'umuryango w'uburanga w'ingoro. Nuko abantu barumirwa batangazwa n'ibimubayeho. Byakozwe n'umutwe wa 3 umurongo wa 6 kugera ku wa 10. Izina rya Yezu. Rero uvuga igihe ugikora mu izina rya Yezu bizaguha imbaraga. Niba hari umuntu uje ashaka kukubwira ngo musambane ariko nyirakanaka rwose ati uzajya ikiwe igikigaru bitangayo, twebwe mu cyaro utatwirebera, ati ubungubu bw'ibiruhuko bigeze ugiye kugenda, ati kandi hano imunanira twebwe udukarabya rwose, nuko turi abakene uduhoreke. Nawe mubwira uti mu izina rya Yezu ibyo bintu sinshobora kubitinyuka, ndi uwa Kristo ntabwo ndi uwawe, sindi umugore wawe. Mu izina rya Yezu utazongera kumbwira amagambo nk'ayo. Izina rya Yezu rifite ububasha bukomeye, urivuze uryemera. Ushobora no kurivuga ukina, Yezu agahita kwereka ko izina rye ridakinishwa. Agakora ibintu bikomeye binarenze ibyo wakagombye gutekereza. Twigarukire rero ku nkuru nziza. Ibintu byabaye babyita inkuru. Kuba ari inkuru. Tubwire rero byagenze gute? Nawe ukabatekereza ati twagezeyo rero nuko bigenda gutya na gutya. Izo ni inkuru. Hari inkuru z'impimbano, hari n'inkuru zabayeho. Iyo inkuru nziza itera ibyishimo, iyo inkuru ari mbi igatera akababaro. Inkuru nziza kuyamamaza biroroshye, inkuru mbi kuyamamaza biragoye. Rimwe na rimwe umuntu ashobora no kujya kuyikubwira ari kure yawe ko atabazi uburyo uri bubyitwaremo. Urumva? Hari umuntu wahagaze imbere y'umukobwa wikoreye igikapu ku mutwe, aramubwira wari uzi n'ikindi ngo wihangane ngo fiance wawe yapfuye, ahita afata cya gikapu akimuhonda mu mutwe atazi ibyo arimo, ahita ahahamuka arakimwasa. Urumva? Inkuru mbi ni ikibazo, kuyivuga kuyumva byose ni umutwaro uremereye. Noneho rero hari mu buzima busanzwe, hari inkuru zo mu buzima busanzwe mbi, hari n'inkuru zo mu buzima busanzwe nziza. Uwumvise inkuru yo mu buzima busanzwe mbi arababara, uwumvise inkuru yo mu buzima busanzwe nziza akishima. Hari ingero nyinshi kugira ngo tuze kumva ububasha bw'iyo nkuru nziza. Urugero wenda umuntu akajya kureba aho bamanitse abatsinze, ubu ngubu basigaye babizana ku ishuri, amanota nyine bari abana abarangije wa 6, hanyuma ukareba uhereye hejuru
ababonye menshi ukamanura urupapuro rwa mbere rukarangira utaribona ugatangira urwa kabiri uko umanuka ariko nawe morali yawe cyangwa se ugenda uhinduka haranyibagiwe nuko wageza urwa gatatu rurangiye njyewe ntabwo nati yowe ukahavurira inkuru nuhura rero n'umuntu mu nzira ntabwo uzakubaza gwese ngo ibyawe bite ushobora no guhita umuta ku munigo barimo bagushinyagura urumva ubwo rero iyo ni inkuru mbi ntawe uzagenda ubwira ngo ngewe ngo uzi ko ngo byagenda nta n'uzatinyuka kubibwira uzagenda warakaye gusa winjirayo nta n'umuntu usuhuza ugenda uhita wenda uryama aho kugira umuntu ugira icyo akubaza urumva inkuru mbi ihindura ubuzima bw'umuntu ikabugira bubi kandi kuyamamaza bikaba ikibazo noneho undi wenda araje arirebye akikubita amaso bwa mbere abona n'izina rye ahita asimbugira hejuru nyine yishimye cyane igitwenge inkuru nziza agenda abyina inkuru inzira yose yahimbye uburyo bw'umudiho agahimba umudiho we wo kubyina ahengamye ibyishimo by'inkuru nziza mbere rero wahuye wese nyine mbere kumubwira akabanza agakubita igitwenge kibyibushye aze akamubwira nyine uko byagenze urumva iyo ni inkuru nziza mu buzima busanzwe noneho hari izindi nkuru tuvuge hari ingero ebyiri z'abantu wenda hari umukobwa wo kwa kanaka tuvuge ko ari kwa Semakara hariho umukobwa witwara nabi witwa Nyirarunyonga agahora bamuhana ngo yisubireho inkuru aho ngaho nyine kwa Semakara na Nyirarunyonga we ntako batamuhannye ngo yitonde arabananira noneho ahandi hari umukobwa witwa Mariya wo kwa Petero umukobwa witonda noneho umunsi umwe bombi babwirwa inkuru cyangwa se bagiye kuvuga inkuru iwabo uwo Mariya hari umuhungu wamugendereye nuko nyine amubwira ijambo ryiza naho uwo nguwo Nyirarunyonga bamuteye inda abanza gushaka kubihisha ati Semakara azantema umunsi nabivuze ariko ageze aha aravuga ati niho hahandi ni ugupfa no gupfa n'ubundi inda ishobora kunyica ubwayo reka mbibabwire bicaho byagaciye uwo munsi rero kwa Petero hagiye kuvuga inkuru no kwa Semakara havugwa indi ariko inkuru zitandukanye hamwe n'imbi ahandi ni nziza rero Mariya akimeza neza imbere ya nyina na se cyangwa se imbere ya nyina data ati mama ngwino nkubwire bakicara neza akamubwira aho kugira ngo avuge agatangira agaseka kuri umupfa naho nyakuri umupfayongoye bose urigira ibiki uraseka ibiki ariko reka niseke nongase nyine ubwo akaba arihagurukiye ngambwira reka nkubwire yewe wa musore wo kwa kanaka yitwa kanaka uramuzi
ndamuzi, ntiyubatse se hariya ku mudugudu ya nzu nziza, kandi akaba hari ashaka kubaka urugo, burya rero yaje hano uyu munsi, yaje hano. Ubwo nyina akumva akantu k'akanyamuneza kamuzamutsemo, agatangira kubike, yarazanywe se n'amahoro, yaje nyine, yaje nuko ibitwenge, kumwenyura, ibiki, none se yakubwiye iki? Reka nigendere ntabyo nkubwira. Vuga nyine agasa n'uwigendera, ngahoro rero, ariko nawe ujye wigira reka nze nkubwire da. Akakicara, yewe yambwiye ngo tuzabane. Agaseka cyane, nyina agahita avuza impundu ati ugasa nawe akabara bicungira hafi, nyina akaba yabyumvise nta n'uwabimubwiye, yari yategeye amatwi kure, akaba akubise ikivuga ati ndiruca. Ibyishimo bikaba byinshi muri urwo rugo, urumva? Utwana tukaba duteye indirimbo ngo kana kararongowe, bose bakishima, ibyishimo by'inkuru nziza. Ejo rero wa mugabo yaba azaba yicaye mu kabari n'inshuti ye nyine, cyangwa hari uwo yahaye agacupa, tubaruzi n'ikindi se, wa mukobwa wanjye rero, ejo bundi tuzazinywa da, ejo bundi inkwano bazayinzanira. Urumva ni inkuru nziza. Nyina rero nawe uwo mugore aherekeje mugenzi we wamusuye, yewe hari ijambo nakubwira, buriya rero, buriya Mariya na wa musore wo kwa kanaka ubu bimeze gutya. Bose buri wese arabyamamaza, na Mariya za nshuti ze, abo basengana cyangwa se abo bacuruzanya urusenda, abamuguyeho bwa mbere. Uyu nshuti ye y'inkoramutima ayibwira ka kajambo ati rero nyine, ati bimenye neza, ati mu minsi itaha nari tuzongera kujya ducuruzanya intoryi cyangwa inyanya cyangwa urusenda, nyine nzaba ndiriya nyine, uti ku muhanda niho nzaba nkorera nyine. Umugabo wenda ni umucuruzi, ubwo ngubwo nyine aracuruza, nawe nyine azaba ari muri magaze cyangwa muri butike nyine ari hariya, nangahe arimo ahenda abashaka, ahenda abandi, nuko noneho rero iyo ni inkuru nziza. Naho kwa Semakara rero na nyirarunyonga wabo, hanze akicara, umunwa ugejeje uriya, mama hari icyo nkubwira. Mwana wanjye se urambwira iki? Nuko nawe yewe nagira ngo nkubwire ko nawe se vuga wintashiki, yewe nagira ngo nkubwire ko ntwite. Ugakaba avugije induru, ararize. Kuko se Semakara akaba byumviye kure, akabafashe rya cumu ngo iki, ati ndaramara murakavunwa, ati wenda nyoko nimumvira, ati ndabatera amacumu ngo uratwite, ngo kizana gifomoze kavunwa, uratwite se, uratwite, inka banzaniye ni iyi, ndabatema. Ubakabirukankana akabaraza hanze, utwana tukarara turira mu rugo, mama ni baramwije, nyirarunyonga baramwije. Bose bakarara barira induru, inkuru mbi, urabyumva? Noneho rero umugabo ububasha bw'inkuru nziza cyangwa mbi burarenze. Amagambo afite agaciro gakomeye bitewe n'ibyo avuga. Uhoraho yaturemye avuga ngo ubaho, ntavuga ngo vayo uzagende. Urumva ijambo? Natwe duha ububasha kuko yaturemye mu ishusho rye. Iyo tuvuze bibi, abantu tubagira bibi, twavuga meza, abantu tukabagira beza. Inkuru nziza n'imbi. Umugabo rero umugore we ayikunda,
ubwo akiruka ari nijoro ashaka abantu bamuheka ngo bamujyane inkweto akazibagirwa akagenda yirukanka amabuye amutemagura atabyumva. Ati nyamuneka ati nimuze nuko bakaza akamuheka nawe akabagendaho. We ntiwajya mu mujishe nta mbaraga, yajya agasenga agatangira akavuga ishapure ayicuritse akavuga za hubahwe mungu patiri y'amasengesho ya kera. Nuko yabona bakabona bageze kwa muganga, atenda ubwo ahageze nta mahoro, ariko se abahageze bakahapfira bangana iki? Nuko muganga yamwinjiza mu cyumba aho amubyariza, umugabo nawe atazi ibyo arimo agashaka kwinjirayo. Nuko yaba ari umugore rero akakimerera nabi, ati kino kigabo ariko kirashaka kwinjira kijya cyicazwe hariya. Umugabo akicara aticaye arimo hindi imishyitsi. Noneho rero muganga ubwo akaba akoze ibyo agomba gukora, umugabo ari kugana aho ngaho arimo aratitira. Nuko wa mugabo yabona muganga agarutse ati we ati mama aje kumbwira iki, anzaniye yihegura amazi akamuva umutwe. Noneho akabaza ariko umugabo wa nyirakanaka nindi? Wa mugabo arahari kuvuga bikamunanira. Ati se mama ndigitenguruke tuze agiye kumbwira ibiki, niruke se? Ati kuvuga bikamunanira ahubwo agahinda imishyitsi akumva ikintu kiramunize. Umugabo wa nyirakanaka ari hehe se? Yagiye. Kuvuga bikamunanira ati ni njyewe reka da. Se arihera. Wa mugabo yageraho akuvuga bakakazamo akagerageza kwirundarunda. Ni njyewe. Ndarikuza ati bagiye kumbwira ko byarangiye. Kajya kumva rero muganga aratangiye aravuze ati umugore wawe amaze kuruhuka. Umugabo agahita yiterera hejuru ati akivuga akenda guhobera wa muganga ngo mugushe, ibyishimo bikamusaza. Akirukanka akabura aho kwirwa, ibyishimo yabuze ahantu se mbibwire ndengire nte. Nuko noneho agatangira kwamamaza ya nkuru amaze kumva, ababwira n'abaje bamuhetse, ariko ubwo nabo birutse kubera ubwoba babaye bicaye kure. Nuko akababonera nka hariya hirya akabareba bari kure ati ningendera mbasanga baragira ngo hari ngiye kubabwira inkuru mbi. Ariko ubundi umugore waruhutse ko ari uwanjye, ngo abantu bari hano nakora abanza rimwe na rimwe akaba yahera no kubatazi. Ati mwabyumvise se? Baruhutse abantu baje kwivuza malariya, abandi bareba ukuntu bagacira. Baruhutse se turabazi turirwariye nacyo kiradutetaga, baramaze. Noneho wa mugabo amaso bamutuka amaso agafunguka akabona ko abo bantu atabaza. Ati ntabwo ari bo, yagize ngo ni babandi baje bahetse umugore. Agahita noneho ababona ngaba ari noneho akabanza kugira se ngiye kubabwira cyangwa yagera agafata icyemezo. Ariko ubundi umugore ko ari wanjye waruhutse, abaje baranseka ngo nimo ndabivuga n'akazi kawe. Nuko akaba aratuye aho bari hirya ati baruhutse. Yamara kubivuga kumva arishimye, abandi bagahaguruka bishimye, bari bazi ko wenda bataha bahetse intumbi. Nuko bagataha batwaye ingobyi yonyine, undi akazaza yigenza. Sibye ko kera abana bahekaga ababyeyi, iyo bavuga kwa muganga ababyeyi babashyiraga mu ngobyi n'akana ke bakamuheka bakakumugeza mu rugo. Urumva? Noneho rero ubwo uwo mugabo nyuma yo kumva inkuru nziza yuko umugore we yaruhutse, aho azanyura hose kubabwira ngo baramutseho, ibyo ngibyo biza nyuma. Yewe baruhutse ariko se mwana aramutseho. Nuko inkuru nziza afite ibyishimo byo kuyivuga, ubuzima bwe bwahindutse. Ubundi bashobora kumubwira bati byarangiye, ugasanga araboroze arikunenze abuze ikuntu yiye. None nyine ibyishimo ni byose, baruhutse. Yagera imuhira twana twe tundi twari twasigaye mu rugo, kimamari yabyaye kuko ntababwira ngo yaruhutse, bamwe ntibumve ibyo ari byo. Noneho rero
inkuru nziza urumva ko iyo umuntu ayumvise ntabwira isoni zo kuyamamaza nk'uwo mugabo, ahubwo bimutera ibyishimo, bikamutera akanyabugabo, bigahindura n'ubuzima bwe. Natwe rero dufite inkuru nziza isumba izindi. Yezu Kristo yaradupfiriye arazuka. Ese iyo tuyumvise dutera ibyishimo? Yezu Kristo wapfuye akazuka, iyo umwumvishe urishima. Impamvu rero nuko umuntu ataba yumva ububasha bw'iyo nkuru nziza. Reka tubivugeho gatoya. Ubundi ziriya nkuru nziza zose twavuze umwana uvuga ko yatsinze amashuri, yatsindiye amashuri, uvuga ko yabonye fiance, uvuga ko umugore we yaruhutse. Hari ikintu kimwe kizihinguka imbere zigahinduka. Nuko ashobora kugera ku ishuri nkuko mu 2000 muri Karambi, ku ishuri ryaho rya koleji ya Karambi hateye mugiga, ariko icyo gihe mu gihugu hose mu turere tumwe tw'igihugu yarahateye, hari n'abantu yishe bene. Noneho mugiga iragenda, hari utwana dutatu twaje mu wa mbere, tuvuye waba twitsindiye, idutsinda Karambi. Urabyumva? Ababyeyi nyine baza gutwara imirambo cyangwa barayibashyira. Ubundi twaje twishimye n'udukapu ngo natsinze, ngiye kwiga. Mugiga iti muhagarare sha. Ubuse kuba baratsinze abo bana by'abamariye, urupfu rwaraje rubihindura ubusa. Umuntu ashobora kugenda yokera inzira yose ati baruhutse, abandi barimo batyaza imihoro. Ati kwihorere sha, ati koko turakare umugore wakaribuze uyu munsi, bakawukubira ninjoro bakaza, ubwo nyine mwanyweye mwariye mwanyweye mwishimye, bakagenda mukaryama nyine, n'abakungi bakaza bakagaca bakakamena, bakaza ari wowe ari madamu ari iki, mwese bagatemagura. Ibyo se ntabwo muri uru Rwanda byabaye. Ntabiri babisubiramo. Abantu bari bishimiye ko aruhutse, ariko uwo munsi bakicwa n'impinja zabo. Abantu bapfuye batarahabwa amazina, urabyumva? Umunsi wa 8 utaragera, Abanyarwanda niwo muco bafite wo kwita umwana ku munsi wa 8. Yezu akuze. Undi rero witwa Mariya nawe wahindiriye, yarambwiye ngo tuzabane. Nuko ejo bundi rero ubukwe bukaba burabaye, akikubita mu ivatiri, yagenda bavuga Mariya, n'umugabo we niba ari Berenari cyangwa se niba ari Karaveri cyangwa Karori, Karori. Nuko wenda barimo bazamuka ahantu, igikamyo kigaturuka ruguru cyabuze amaferi, cyacanye amatara, kiriya kimodoka ko kigiye kutugonga we bagahumiriza, kikaba kiraka akavatiri, kikaba kirakikoreye, kikajugunya nk'iriya. Bya birori byo gushyingira bigahindukamo ibyo gushyingura, bikarangirira aho ngaho. Bya byishimo bya wa mugabo wivugaga wagiraga ati urupfu rukabereka ruti byose mwaribeshyaga, rugashyira hasi. Urabyumva? Inkuru nziza zose y'urupfu ruje za hano ku isi. Noneho rero inkuru nziza nyayo batangiza inkuru, inyuguti nkuru kuko wabisanga hariya mu gitabo nyine cy'ibyakozwe n'intumwa. Inkuru nziza yaje no muri Bibiliya hose mu Isezerano Rishya, aho bavuze inkuru nziza bayitangiza inyuguti nkuru, i nkuru na nkuru. Umutwe wa 13 turabamenyesha iyo nkuru nziza.
inkuru nziza. aho ibereye nkuru koko nuko yo irimo intsinzi ku rupfu, unyemera ntazapfa bibaho nkuko Yesu yabitubwiye mu ivanjiri ya none Yohana 8:5-1, ningezuka n'ubugingo. Yohana 11:26, unyemera ntazapfa bibaho. Yesu Kristo abantu bamwemera ko gukora muzima batsinda urupfu, ni ukuvuga ko batongera kurutinya. Icyo ni icya mbere, kandi bazabana nawe ubuziraherezo. Bazi neza ko nkuko Pawulo abitubwira mu ibaruwa ya 2 y'Abanyakorinti umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugera ku 8, uyu mubiri utubereye nk'icumbi. Umunsi ryasenyutse tuzimukira iwacu hukuri. Umunsi ryasenyutse tuzasimbuka dusanga Nyagasani, tumusingize dusimbagizwa n'ibyishimo. Kuva muri uyu mubiri nta mahirwe ku mukirisitu, urabyumva? Yesu Kristo yahinduye amateka y'abantu igihe azuka mu bapfuye. Yesu Kristo akuzwe iteka ryose. Pawulo rero yabivugaga nk'umuntu ukiri hano ku isi. Usomye aho ngaho maze kubabwira, cyangwa se mu Banyafilipi, intsinzi ku rupfu. Mu Banyafilipi umutwe wa 1 umurongo wa 20, icyo ntegereje kandi nizeye ndashidikanya nuko ntazakorwa n'isoni, ahubwo n'iteka ryose nzahesha Kristo ikuzo nta mususu, haba mu bugingo bwanjye haba mu rupfu rwanjye. Kuko rero Kristo niwe bugingo bwanjye, ndetse gupfa byambera urwunguko. Ariko ibyo murabyumva? Aho ni amagambo y'umuntu uri ku isi. Niba ariko gukomeza kubaho muri uyu mubiri byatuma nkora umurimo w'ingirakamaro, simbona icyo nahitamo. Ndagirijwe impande zombi. Nifuzaga kwigendera ngo mbane na Kristo, kuko ari byo birushijeho kuba byiza. Ariko gukomeza kubaho muri uyu mubiri nicyo mukeneye. Mu Banyafilipi umutwe wa 1 umurongo wa 19 kugera kwa 24. Nifuzaga kwigendera ngo mbane na Kristo. Urabyumva? Umuntu wamenye ko Yesu ari muzima ntatinya urupfu, yarabohotse. Umuntu wese iyo nkuru nziza yumaze kumva ati burya Yesu ni muzima kandi nzabana nawe ubuziraherezo, kubana nawe nyuma y'ubuzima nibyo byiza kuruta ibi. Wumva se umuntu yakongera kugukangisha urupfu? Niyo mpamvu abakristo abemera Yesu wapfuye akazuka nta muntu barusha imbaraga hano ku isi. Ntawe. Abandi bose imbere y'urupfu bafite uburyo bitwara, bica cyangwa se batinya kwicwa. Usibye umukristo wemera agatanga ubuzima bwe, akaba azi neza ko ariho buronze kandi byiteka ryose. Ayo ni amagambo ya Pawulo. Koko rero Kristo niwe bugingo bwanjye, ndetse gupfa byambera urwunguko. Aho bose bakubwira ngo niba wanze rero kumpa ku bintu wongere ngo ndakwica, uti Kristo niwe bugingo bwanjye, ndetse gupfa byambera urwunguko. Nkuko Mariya Goreti mutagatifu yabigenje. Rero nyine ayo magambo Pawulo yagarukaho kenshi yerekana intsinzi ya Yesu Kristo ku rupfu. Mu Banyaroma umutwe wa 14 umurongo wa 7 kugera ku wa 9 aho tubwira ati ntawe ubereyeho we ubwe. Twabaho twapfa turi abanyagasani, nicyo cyatumye Kristo apfa kukazuka, kwari kugira ngo abe umugenga w'abazima n'abapfuye. Koko rero nta numwe muri twubereyeho we ubwe, kandi nta numwe upfira we ubwe. Niba turiho tubereyeho Nyagasani, niba kandi dupfuye dupfira Nyagasani. Twabaho twapfa turi abanyagasani. Koko rero nicyo cyatumye Kristo apfa akazuka, kwari kugira ngo abe umugenga w'abapfuye n'abazima. Abanyaroma umutwe wa 14 umurongo wa 7 kugera ku wa 9. Ese iyo nkuru nziza warayakiriye? Ubu ntabwo ugikangishwa urupfu. Kimwe mu bintu bizakwereka ko wakiriye iyo nkuru nziza nuko utazaba ugitinya gupfa, kuko uzi neza ko uzaba ugiye iwanyu utashye. Uze niba bakubwira bati mutahe uragenda ubabaye, arubabazwa nuko agiye iwawe. Natwe iwacu kuri naho ngaho, nkuko nyine niba kabiri y'Abanyakorinti umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugera ku wa 8 babivuga. Inkuru nziza Pawulo yamamaje, uyu munsi Kiliziya yamamaza Yesu Kristo wapfuye akazuka, urupfu n'izuka bya Kristo. Ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 15
batubwira nyine ibyerekeranye n'iyo nkuru nziza, Pawulo akabitatura cyane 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 ku buryo bukomeye kandi bwumvikana. Bavandimwe, ndabibutsa inkuru nziza nabagejejeho, ariyo mwakiriye kandi mukaba muyihambiriyeho, ikaba ari nayo izabakiza niba muyikomeyeho nk'uko nayibigishije. Naho ubundi ukwemera kwanyu kwaba ari impfabusa. Koko rero icya mbere cyo nabagejejeho nicyo nanjye nashyikirijwe, ko Kristo yapfuye azize ibyaha byacu nk'uko byari byaranditswe, ko yahambwe, ko yazutse ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe. Baruwa ya mbere y'Abanyakorinto 15:1 kugera ku wa 5. Iyi nkuru nziza rero turayumvise isumba izindi itsinda urupfu, ni ibyerekeye Yezu Kristo. Ndamuvugaho ibintu bibiri, kimwe yakorewe n'abantu, ikindi yikoreye ubwe cyangwa yakorewe na Data cyangwa na Roho Mutagatifu. Yarapfuye hanyuma agira ate? Hanyuma arazuka. Mbese muri makeya inkuru nziza niki bya Yezu Kristo? Ni ugupfa no kuzuka kwe, cyangwa se dushyize mu mazina ni urupfu n'izuka bya Yezu Kristo. Iyo rero ni inkuru nziza Kiliziya yamamaza ikanahimbaza mu misa. None rero Nyagasani, mu gihe twibuka iki n'iki, urupfu n'izuka by'umwana wawe, iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera. Taramamaza urupfu rwawe Nyagasani, tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo. Ayo rero ni amagambo akomeye, niwo mutima w'ukwemera kwa Kiliziya, urupfu n'izuka bya Kristo. Ni nayo mpamvu umunsi mukuru wa Pasika ari wo uruta iyindi yose. Urabyumva? N'umunsi mukuru w'icyumweru ukaruta indi 7 isigaye, kubera ko ari wo munsi Yezu yazutseho. Nibyo tumaze kumva. Niyo ya mbere y'Abanyakorinto 15. Aho Pawulo avuga ati, koko rero icya mbere cyo nabagejejeho nicyo nanjye nashyikirijwe, ko Kristo yapfuye azize ibyaha byacu nk'uko byari byaranditswe, ko yahambwe, ko yazutse ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe. Natwe tukabyamamaza mu ndangakwemera tuti, nuko ku munsi wa gatatu arazuka nk'uko byari byaranditswe. Urabyumva? Ku munsi wa gatatu Yezu yapfuye ari kuwa kangahe? Kuwa gatanu, umunsi wa mbere w'urupfu rwe. Kuwa gatandatu, umunsi wa kabiri w'urupfu rwe. Ku cyumweru, umunsi wa gatatu w'urupfu rwe, arazuka. Ku munsi wa gatatu arazuka. Rero Pasika ni ikintu kigira agaciro muri Kiliziya bitewe n'isano gifitanye n'inkuru nziza cyangwa urupfu n'izuka bya Kristo. Amasakaramentu yose naho ngaho aturuka, kandi ni nacyo atwereka. Iyo ubatijwe urapfa kandi ukazukana na Kristo. Burya amazi bakumenaho bisa no kuguhamba. Kamere yawe ya kera, ibyaha byawe byose bakaba babishyize mu mva. Ahasigaye nawe Yezu Kristo akakuzura, ukazamukana nawe, bakuvugaho amazina Data na Mwana na Roho Mutagatifu, bagushushanyaho n'umusaraba, intsinzi ku rupfu. Ubundi nyine iyo bakujanditse niho bihita bibyerekana. Ibyo nabyo bishobora gukoreshwa. Bafata agahanga bagashyira mu mazi, hanyuma iyo kimenye ukigana Yezu, bigashushanya nuko Yezu nawe byamugendekeye ajya mu mva, hanyuma akavayo. Nawe nyine bakakwinika barangiza ugasohokamo. Ibyo ngibyo ntabwo bibujijwe muri Kiliziya, ariko si ibyo, ayo mazi si yo, ni ukugira ngo byereke abantu ibiba bikorwa. Ayo bakumenaho rero nayo arabishushanya byose kandi akabyereka. Inkuru nziza twamamaza n'umuntu ni Yezu Kristo wagize ate? Wapfuye akazuka, cyangwa urupfu n'izuka byande bya Yezu Kristo. Twabibonye ahantu henshi. Ni inkuru nziza kubera ko idutsindira urupfu. Ibyo mu Bahebureyi batubwira mu mutwe wa 2, ibaruwa y'Abahebureyi, umutwe wa 2 umurongo wa 14. None rero ubwo abana bafitanye ubumwe bw'amaraso n'umubiri, Yezu nawe yasangiye nabo ubwo bumwe, kugira ngo mu rupfu rwe atsiratsize umugengo warwo ari we Sekibi, maze abohore abatinyaga urupfu rubahoza mu bucakara igihe cy'ubuzima bwabo bwose. Abahebureyi umutwe wa 2 umurongo wa
14 n'uwa 15. Abakristo rero babohotse ku gutinya urupfu, ntawe barukangisha ngo bamukoreshe ibyo bashaka, kuko bazi neza ko ubuzima burimo kuza buruta ubwo turimo. Igihe cyose rero utaratinyuka urupfu uzahora uba umunyabyaha. Ariko umuntu nakubwira ngo dusambane, reka da icyo ni icyaha, agakura umuhoro mu mufuka cyangwa mu gikapu simbizi cyangwa icyuma, cyangwa se agafata imbunda ati ngo nguranze, ati ngaho rero ngiye kukurasa, rero ati ndakurasa. Niyo ari ijya ngijya noneho nyamara kandi ubwo nyine none se ubwo nyine noneho ndemeye kugira ngo utipfira nyine, nuko bazanabikubaza ese kuki wabyemeye, none se nari kwemera ngapfa. Yowe none se Yezu we ko yagupfiriye? Yezu Kristo kandi yaratwigishije nyine atubwira amagambo yerekeranye n'iyo nkuru nziza ko bazaba bayakiriye ibyo bazakora, ko batagomba gutinya ababica. Nuko hamagara rubanda hamwe n'abigishwa barababwira ati niba hari ushaka kunkurikira yibagirwa ugaheka umusaraba we maze ankurikire, kuko uzashaka gukiza ubugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe kubera njyewe n'inkuru nziza azabukiza. Umuntu watunga iby'isi yose ariko akabura ubugingo bwe byaba bimumara iki? Cyangwa se umuntu yagurana iki ubugingo bwe? Koko rero umuntu uzanyihakana agahinyura n'amagambo yanjye imbere y'abariya abantu b'abasambanyi kandi b'abanyabyaha, umwana w'umuntu nawe azamwihakana igihe azazira mu ikuzo rya se ashagawe n'abamarayika batagatifu. Muri Mariko umutwe wa 8 umurongo wa 34 kugera kwa 38. Hari n'ahandi nko muri Matayo mu mutwe wa 10 umurongo wa 26 gukomeza kugera kwa 33. Abantu bagukanga tidukora n'ibyaha, niba batavuze ngo baranakwica bakabikwangira, bakagutoteza, bakakubuza uburyo, bakagukoza hirya no hino, bakakuburabuza kugeza igihe wemereye ibyo bagushakaho, kubera ko utaremera ko Yezu yatsinze urupfu. Yezu Kristo ni muzima. Iyo ni inkuru nziza rero ibohora abantu, nkuko Pawulo yari yarabohoyetse ati koko Kristo niwe bugingo bwanjye, ndetse gupfa byambera ubwo ngo. Ese nawe warabohotse? Uyu wanyu ntibakubwira ngo niba utagiye mu bapfumu baje mundi nguzaba wapfuye, rero barakazi kawe ngo ukajya kunywa imiti yabo. Mwapfusha umuntu mukajya kunywa ibitaka byo kumva ngo namwe mudapfa, cyangwa mukamwe ibyo bita ngo ni amasubyo. Iyo miti batanga yerekeranye n'urupfu, kandi umuntu aba yahagijwe yahawe Yezu nyiri ubugingo buhoraho. Iyo Yezu ukabyemera ngo uzahumana, ngo uzagira ute barira amahumane da nkaziburira umugabo kandi shitani nyine nta kindi kangisha, nicyo cya mbere, urupfu. Bitera ubwoba. Iyo nkuru nziza rero yo gutsinda urupfu, hari abantu uhereye kuri Pawulo nkari ahantu yagiye gukora ubutumwa bamutera ubwoba, mbese abantu bamubwira bati nakazi kawe, niba ugiye hari ahantu bizagenda nabi. Abantu barahanura nyine barabimwereka ati bukeye turagenda tugeze i Kayizariya, twinjira kwa Filipo umwogeza w'inkuru nziza, wari umwe muri barindwi, nuko ducumbikiwe babadiyakoni 7. Yari afite abakobwa 4 b'abari bahanuraga. Mu minsi twahamaze haza kuza umuhanuzi wo muri Yuda akitwa Agabo, ngo agera aho turi afata umukandara wa Pawulo awibohesha amaguru n'amaboko avuga ati Roho Mutagatifu aravuze ngo nyiri uyu mukandara uku niko abayahudi bazamubohera i Yerusalemu maze bamugabiza abanyamahanga. Tubyumvise twe n'abavandimwe bo muri uwo mujyi twinginga Pawulo ngo yoye kujya i Yerusalemu. Nuko aradusubiza ati ikibateye kurira no gushenguka umutima niki? Nge siniteguye kubohwa byonyine, ahubwo niteguye no gupfira i Yerusalemu mporwa izina rya Nyagasani Yesu. Kuko tutari dushoboye kubimwemeza ntitwahatiriza, turavuga tuti icyo Nyagasani ashaka n'igikorwa. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 21
umurongo wa 8 kugera ku wa 14. urumva Pawulo ko yari ameze. naho we bakagutunga ikofe rimwe cyangwa bagucira mu maso, cyangwa se umuntu yagukubita urushyi rumwe, yagukoraho agiye kugusambanya watangira kwikosa ati bene utubara dukubita urushyi akarutyaza ngo cya ngo ndameye gareka nkuremo imyanda ngo winyikubitira. ukabigira vuba cyane wihuse urushyi rumwe gusa. abo rero Yezu yabohoye batinyuka urupfu. noneho ikindi kigaragaza ko ari inkuru nziza, hari abantu nyine bagiye bakira ubwo butumwa. turavuga Pawulo, hari Mariya Goreti, muzi uko byamugendekeye, umwari w'imyaka 12, umusore w'imyaka 18 witwaga Alexandre amubwira ngo basambane. Mariya Goreti aranga, ajya no kubibwira nyina, amubwira ibyo yamubwiye byose. nyina akajya amusabira. uwo mwana yari yarapfushije se, kandi bari n'abakene, niwe wari imfura ya nyina na se. noneho bukeye none Alexandre arasara, ntiyanavuga ntyo, aza yitwaje icyuma yagihishe, ahengera nyina adahari, araza asanga ku kana mu rugo. ati nta kundi rero tugasambana. umwana ahita amubwira ati njyewe nsambana, usibye no kugira ngo bimbeho, ntibizigere binamvugwaho na rimwe. sinshobora guhemukira Yezu. ndahita kuri icyuma mu mufuka. Alexandre amureba nk'igisimba, ariko nguranze ngo rero ngo ngiye kugutera icyuma. umwana amureba nk'umumarayika. yewe hano hari icyuma, yewe ntushaka ukintere, njyewe sinshobora guhemukira Yesu. ugahita afata cya cyuma arakimujombagura inshuro 15. akana kagwa hasi agira ngo karapfuye, ahita yirukanka ati nta n'uzabimenya. noneho nyina aho aziye asanga akana ntabwo kapfuye, gahita kamubwira nuko byagenze, karamubwira n'icyo yagahoye, yari asanzwe ariko anabizi ibyo amushakaho. noneho nibwo akana kuko umuntu wahowe Imana nako wahowe Kristo, we twita umumaritiri, ni umuntu wigana Kristo mu rupfu rwe, kuko Kristo yapfuye nawe akaba ari we kwapfa. Yezu yapfuye nta muntu atuka, ahubwo abasabira. muri Luka 23:4 tidawe babarire ko batazi icyo bakora. Mariya Goreti nawe ntabwo ngo gikenya ngo cya Alexandre ngo sikize cyane gikanira uri byuma kirakamfu n'umuheto kizapfe nabikira. Hira upfuye gipagani. undi we yapfuye nka Yezu Kristo. nibwo yabwiraga nyina ati mama, umuntu wankoreye biriya ndamubabariye, ndetse ndifuza ko duhurira mu ijuru. nuko noneho bukeye Mariya Goreti aripfira nk'uko tuvuga, ariko yisangira Yezu. Alexandre baba baramufunze. noneho ari mu buroko ninjoro, agiye kubona Mariya Goreti aramubonekeye, ari ahantu heza yishimye amusekera. yowe wa muntu yari yahemukiye aramubonye kuri ubwo buryo, umutima yumva uranyeganyeze, nawe ahita ahinduka. zangeso mbara zireka, yicuza icyaha cye n'ibindi. nuko Mariya Goreti rero umugambi abawugezeho. rya sengesho rye riba rirakiriwe, naho umuyobora mu nzira y'ijuru. burya rero babandi bose bagusabye ukabaha, umenye ko wabayoboye ikuzimu. urumva iyo uza kubima bashoboraga kugufungiraho amafiri, abati sinzajya mpora nseba imbere y'abantu, tereka ndekeraho, nta muntu uzongera kugira icyo mbwira. none rero niba komanze ni karifu, nta kibazo rwose. ubwo nyine umumenamo za roho mbi nawe wifitemo zikarushaho kumubamo nyinshi, akagenda akaba igisimba cya shitani. ariko Mariya Goreti yaramuhinduye. bariya ba Kizito abahowe Kristo b'i Buganda, ubutwari bagize, umwana w'imyaka 13 kugira ngo yemere gutwikwa, ashobora kwihakana ukwemera kwe, bari babyemerewe akiberaho. ariko nawe kugira ngo bamuhambire mu nkwi, nawe bati tugiye gukongeza ubu ngubu, ubwo butwari yari kubukuraho usibye ubwa roho wa Yezu Kristo wazutse, roho mutagatifu. none wowe ritekereza ko umwana bashobora gufata inkoni bakamukoresha ibyo bashaka, wowe bakagucanira urushyi rumwe uti ndemeye, none undi akemera bakamutwika.
kubera ko yarangije yagize ukwemera, yakiriye inkuru nziza, yamenye neza ko Yezu Kristo yazutse ari muzima, atagomba kwikanga ngo azapfa ngo n'ibiki byose, ahubwo agiye ahantu heza. Mwumva rero ko umuntu azuka atsinda urupfu pe, kandi akiri hano ku isi agahagarara yemye. Ibyo byose rero wabishaka utabishaka icyaha kirica. Ubu iyo nkuru nziza ahantu ibera nziza nuko itsinda urupfu, ariko inatsinda n'icyaha. Yezu Kristo aduha imbaraga zo kwigaranzura icyaha kitwica, kubera ko icyaha kikwica. Kugira ngo umuntu abisobanukirwe, iyo umuntu yapfiriye mu bitaro by'Ikirinde, nimba bambwira ijambo twakoresha tugasimbuza kanaka yapfiriye rimwe gusa, tukaba tuvuze ikinyarwanda cyiza, kanaka yapfiriye mu bitaro by'Ikirinde, cyangwa yagize ate? Ayo ni amagambo abiri. Kanaka yapfiriye mu bitaro by'Ikirinde, yaguye. Kanaka yaguye mu bitaro by'Ikirinde. Abanyarwanda bazi ibyo ari byo. Umuntu ntiyakubwira ngo ntaruzi ko kanaka yaguye muri Kongo cyangwa muri Zaire, ngo yaguye muri ubwo se ngo mwari mugeze ahantu hanyerera umuntu aragwa mu musiga aho ngaho. Baba ati ntabwo uzi ibyo uvuga. Mu kinyarwanda rero gupfa ni ukugwa, cyangwa se umuntu ashobora gukoresha irindi jambo ryitwa kurambarara, arikuye ku murambo. Nta muntu upfa ngo agume ahagarare, urabyumva? Iyo umuntu apfuye araryama, urupfu rurakurambika. Nubwo n'umuntu ahagaze hariya ngo ariko ngo uriya muntu igihe yahagarariye hariya ngo buriya ntiyahapfiriye, mama we. Nta upfa ahagaze mu byerekeranye n'umubiri, agombe yiture hasi rwose. Noneho rero gupfa ni ukugwa kurambarara. Kuzuka ubu ni ukugira gute? Guhaguruka, kubyuka. Yezu Kristo yazutse mu bapfuye, twabivuga ngo iki? Yahagurutse mu bapfuye, yabyutse mu bapfuye. Umurambo wa Yezu nawe bateruye urambitse, baragenda barambika mu mva. Ku munsi wa gatatu arahaguruka, arazuka. Iyo Yezu yabonekeraga abantu nyuma y'aho azukiye, ntabwo yazaga aryamye, ntiyazaga akururuka nk'inzoka, urumva? Nuko ako kanya araza, abagize ate? Ahagarara hagati yabo. Cyagiye babonekera bikingiranye. Cyangwa se ngo Yezu araza ku nkombe, ahagarara ku nkombe, ni muzima, arahagaze. Abanyarwanda hari amazina bita nyine yerekeranye n'ubuzima, uhagaze. Imana niba ikiduhagaritse, Abanyarwanda ba kera cyangwa Abarundi nabo bita niyimpagaritse, ndahagaze. Uhagaze, uhagaze bisobanura umuntu muzima, uhagaze. Noneho rero icyaha kibera rurangiza, nubwo kikurambika hasi cyangwa kugira umurambo nacyo. Hari ingero eshatu, ntabwo mbitindaho cyane. Umusinzi ajya ku kabari yigenza, yamara kunywa, undi hari ibimenyetso byinshi bihuza umusinzi n'umupfu. Iyo umuntu arembye arimo arembera, urupfu rumurembuza, ururimi ruragobwa, ntashobore kuvuga. Noneho n'umusinzi yamaze kunywa inzoga, zimaze kumubara, abatagishobora kurunyeganyeza, ururimi rutanyeganyeza, ururimi ruta bakavuga ngo ntiruva mu kanwa. Uwo muntu hari ubuzima afite. Noneho rero iyo umuntu amaze gupfa, cyangwa n'igihe aba yarembye, ntamenye abantu baje, ntamenye abaza ibiza n'ibisohoka, kandi agihumeka. Iyo umuntu amaze gusinda nawe, hari igihe yibagirwa abo yarazi. Niba ku muntu bajya bateraho urwenya ngo wasinze ari umugore, bahamagara umugabo. Umugabo ahageze, umugore aramureba, ngo nciye mu jisho, ngo nciye mu jisho, nkuzihe, nkuzihera. Umugabo waramuyoberwa, urabyumva? Kubera ko amaso yari yahumye nk'ay'umupfu. Noneho rero byagera ko nta mupfu wikuraho ari, n'abantu bamuterura bakajyana aho bashaka. Noneho rero na umuntu yasinze, yaratangiye kwitugatunga ngo atahe, ubwo ngubwo no hasi ngo po, akaryama burambo. Mu Gifaransa hari ijambo bakoresha ku muntu wasinze, bamwita ivre mort, umusinzi pfu. Kandi uko umupfa nuka n'umusinzi anuka kubi, urabyumva? Uko umupfa remera, ni nako n'umusinzi aremera. Niba zamuboje ntiwamuterura wenyine, kajya nuguterura bupfu. Ari urupfu ruba rumurimo, ruba murambika.
icyaha cy'ubusinzi kiba cyamukururiye urupfu. urumva hari umuntu usaba bamuteye inkota hari uwo yamuroze se reka da si uburozi aba arimo kunywa. icyaha ubwacyo kiraza kikamurambika. ngaho reba umuntu ugiye kwiba, agiye kwiba igitoki cy'undi, azajya mu rutoki rwese agende ahagaze, nahagarara bamubone, urupfu ruzabanza rumuhinahina, agenda ahinahina, nagira ibyago abone n'ubundi nubwo arimo yububa abantu barahagaze baramureba, wenda bageze hafi aho abona ahantu h'icyobo agende abe yirambitsemo kandi amere nk'uwapfuye no guhumeka ahumeke gahoro cyane ku buryo nta muntu uri bwumve nk'umupfu neza neza. ngaho rero fata umusambanyi ubundi bameze nk'inka bajyanye mu ibagiro nako ingurube. ariko duhereye ku nka mu gitabo cy'imigani mu mutwe wa 7 batubwira umuntu w'indaya washutse umusore, noneho umusore akamugenda mu nyuma bagiye gusambana, bakavuga ngo ameze yamugiye inyuma ngo nk'imfizi bajyanye mu ibagiro. urabyumva? ubwo rero umuntu uza nawe, umuntu ugiye mu busambanyi nawe nuko abateye. muzarebe inka bagiye kubaga bya kinyarwanda, niba umuntu yavuga atyo akayifata amahembe bakayisananira bagira ngo bayigire gute, bayitera icyuma se ihagaze, babanza kugusha bajya barayigushije, iyo bayigejeje hasi se biki yahagurutse biba byarangiye, ntishobora kubahagurukana, bahita bayitera icyuma mu cyicu. noneho nanone ibyo bigereranye n'ingurube bajyanye nanone mu ibagiro, iyo bayigezeho bakayagaza neza, bakacyagaza ikigurube kikaba kirinanuye kikamanuka kikaryama kikagira akaguru hariya kandi hariya, ubwo ngubwo nta gushidikanya rero koko icyaha ni urupfu. bikaba bigaragazwa nyine n'ingero z'ukuntu umuntu iyo akora icyaha akora urugendo rwose rw'umuntu ugiye urimo nyine apfa. mu cyaha cy'ubusinzi birahagaragara ku buryo bwihariye, mu cy'ubusambanyi kandi rero ijambo rya Nyagasani iyo ribitubwira ntabwo riba ritubeshye. mu kinyarwanda ubwaho, mu mvugo y'abanyarwanda baravuga nyine bati umuntu yapfiriye mu bitaro by'aha n'aha, ariko mu mvugo nziza baravuga bati yaguye. gupfa ni ukugwa, gupfa ni ukugwa. ikinyuranyo cyo gupfa rero cyo kuzuka ni ukuzuka. kuzuka ni uguhaguruka, kubyuka. burya umuntu akora icyaha akaba arimo apfa, bigaragazwa nyine n'ingero zimwe na zimwe. ubusinzi, umuntu yijyana kunywa yigenza, yamara kunywa no gusinda agahinduka nk'umurambo, agasigara atagishobora kwikura hasi. ibimenyetso byinshi cyangwa se byose bimugaragaraho akaba bihuje rwose n'iby'umuntu wipfiriye, n'iby'umurambo. umusambanyi, duhereye ku rugero rw'inka bagiye kubaga, uburyo bayisananira mpaka bakayigusha hasi, bakabona kuyinangura cyangwa se kuyisonga,
cyangwa kwisogota, bishushanya urugendo n'umuntu ujyanwe mu cyaha cyangwa se urimo kijyamo urugendo akora cy'ubusambanyi. ubu ngubu bagiye gufata ku ngufu, barimo bamufata amaboko bagoronzora, batega imitego n'izindi mbaraga zose bashobora gukoresha kugira ngo bamugeze hasi. byerekana urugendo nyine rwo gupfa bamujyanamo, cyangwa we ubwo aba yemera cyangwa yemezwa. nanone ku ngurube, uburyo bayikoresha amayeri bayagaza kugeza igihe yirambikiye hasi, yatwawe n'ikinyotera cy'abayagaza, bamara kuyigeza hasi bakayikubita agafuni bakayinangura. tubigereranye n'umuntu barimo baguyaguya kugira ngo bamushyire mu busambanyi, kugira ngo bamugushe mu busambanyi, cyangwa barimo kuguyaguyana bahagana bakorakorana kugeza igihe bose bagereye hasi, Satani ikabagarikaho, hanyuma urupfu rukabahitana. ibyo byose rero ni ikimenyetso gikomeye kitwereka uburyo umuntu wese urimo kujya mu cyaha akora urugendo rwo kujya ikuzimu, rwo gupfa. ubundi rero inkuru nziza, Yezu Kristo wapfuye akazuka, idukura muri urwo rupfu. ni inkuru nziza y'ubuzima buhoraho. abo bose bapfiriye aho hose bumva ijambo rya Nyagasani rikabagarura, rikabahindura. uwapfiriye mu cyaha, ijambo rya Nyagasani riramubwira riti, Abanyefeso umutwe wa 5 umurongo wa 14, kanguka wusinziriye, haguruka uve mu bapfuye, Kristo akumurikire. kanguka wusinziriye, haguruka uve mu bapfuye, maze Kristo akumurikire. ijambo haguruka tukaba twarisimbuza iryo twabonye ko bivuga kimwe, kuko kujya mu cyaha ari ugupfa kurambarara, kuba umurambo. ugiye kuzuka ari ikinyuranyo. iyo haguruka rero dushobora kuvuga tuti zuka uve mu bapfuye, Kristo akumurikire. abo Pawulo yandikiraga Abanyefeso nta wari warapfuye mu mubiri muri bo, ariko aragira ati mwebwe cyangwa se wowe, kanguka wowe usinziriye, haguruka uve mu bapfuye, maze Kristo akumurikire. abo bapfuye ni bande se? nabo bose mukora n'ibyaha, aho musindana cyangwa musambana, cyangwa mukorana n'ibindi bibi byose byica roho zanyu, kabone naho mu mubiri byaba bitahagaragara ngo mubyibonere n'amaso yanyu, kuko hari ibyaha bibyerekana rwose ku buryo bugaragara. Yezu Kristo rero tuzura. iyo tumwemeye tugafata umugambi wo kuvuga ati ibyaha nakoraga ndabiretse kuva none, nisubiyeho, sinzongera gusubira muri iriya nzira, ndazibukiriye, ndazinutswe, ndajugunye, ndazutse. umuntu akitsamura, akikunkumura, akavuga ati ndarahiye Yezu Kristo ngiye kumukurikira kugera ku ndunduro.
niyo mpamvu rero dushobora kumva amagambo mu isomo risomwa cyane cyane ku munsi wa Pasika, mukuru wa Pasika, ku cyumweru cy'umunsi mukuru wa Pasika ku manywa. Isomo rikunze gusomwa ryo mu Banyakolosi 3:1-4, aho batubwira bati ubwo mwazukanye na Kristo nimuharanire ibyo mu ijuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Nimurangamire iby'ijuru aho kurarikira iby'isi, kuko mwapfanye na Kristo, none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe nawe mu Mana. Ubwo mwazukanye na Kristo, ariko ntawe uzuka atapfuye. Niyo mpamvu nyine igihe umuntu muri we avuze ati ibyo nakoraga bibi kuva uyu munsi ndabinanguye, icyo gihe muri we aba apfuye ku cyaha. Ubuzima bw'icyaha muri we buba bupfuye. Iyo ubuzima rero bw'icyaha bupfuye muri we, kuko urupfu n'icyaha bipfumbatanye, n'urupfu rurapfa, nuko akazuka agahaguruka akava mu bapfuye agatangira agakora ibikorwa by'abazima. Ubwo mwazukanye na Kristo. Aha nanone Pawulo akabwira Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 7 ati namwe kandi mwari mwarapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha mwiberagamo kera, igihe mwakurikizaga imigenzo y'iyi si n'umugenga w'ibyo munsi y'ikirere, wa mwuka ukorera mu bagomera Imana. Kandi natwe twese kera twari tumeze nkabo, dukurikira irari ry'umubiri wacu, dukora gusa ibyo umubiri ushaka n'ibyifuzo byawo bibi. Yewe ku bwacu twari twikururiye uburakari bw'Imana kimwe nabo, ariko Imana ni nyir'impuhwe zihebuje kubera urukundo rwinshi yadukunze, nubwo twari twarapfuye tuzize ibyaha byacu bwose, yadushubije ubugingo hamwe na Kristo. Rwose kuba mwarakijijwe mubikesha ubuntu bwayo. Nuko hamwe nawe iratuzura maze twicaza mu ijuru turi muri Kristo Yesu. Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 7. Gupfa no kuzukira muri Yesu Kristo. Abakristo ni abazutse, ni abavuye mu bapfuye, ni abavuye mu mwijima. Ibikorwa by'umwijima cyangwa se iby'urupfu ntibigendana n'ubukristo. Ntushobora kubivanga ngo nabyo bireke kukuvanga. Yesu Kristo rero niwe waturonkeye iyo ngabire muri Pasika ye, mu nkuru nziza ye, mu rupfu n'izuka rye. Dushobora kumurangamira maze akatwigarurira, akatuzura mu bapfu. Icyaha rero ni urupfu. Igihe cyose uvuze uti ngiye mpisemo gukora icyaha, mpisemo kukibamo, nibwo buryo bwanjye, iyo unamenya ko ari urwo burimo kwicukurira. Ariko nyamara iyo wemereje gusiba uwo mwobo, Nyagasani nawe agusanisha amaraso ye akagusukura, akongera akakugira umuntu, akakuzuzamo ubuzima buhoraho, akakugira umwana w'Imana Data. Ku itariki 15 z'ukwa 4 muri 2001, ku munsi mukuru wa Pasika, nari nasomeye misa muri santarari yitwa Nyabinyenga. Uwo munsi mbabwira iry'iyobera ryo gupfana na Kristo no kuzukana nawe. Nuko ndababaza nti ese murashaka kuzuka? Ati niba ushaka kuzuka rero banza upfe. Tupfe kugeze ku cyaha. Zinuka umuze w'ibyaha wiziringagamo, maze Nyagasani akuzuzemo ubuzima buzira iherezo. Kuko nari nabibasubiriyemo kenshi, akana gatoya kari gahari gataha kabifashe. Nuko
gahuye nawe kakamubaza kati urashaka kubyuka? Ati ye, banjuke. Akenshi rero twibeshya ko dushobora kuzuka tutapfuye. Ntabwo bishoboka. Ni magambo twibeshya ko dushobora kuba abakristo kandi n'ibyaha tubyagiyemo. Ntabwo bishobora kugendana. Umwijima n'urumuri byarahiye kujya gutura ahantu hamwe. Ni kimwe cyangwa ikindi. Urupfu n'ubuzima ntibishobora kuba mu muntu umwe. Ubucungurwa n'ubucibwe ntibishobora kuba mu muntu umwe. Inkuru nziza rero idusaba guhitamo, nakwitwingingira. Yesu Kristo wazutse aza dusanga tuzaniye amahoro ngo tuyakire, kuko umunyabyaha ntashobora kugira amahoro naho yagira ati. Yesu Kristo niwe utanga amahoro. Iyo umuntu avuze ati ndekeye aho, kuva none ndazinutswe, Yesu Kristo ndamwakiriye, umuntu ava mu bapfuye. Aza akishimira kuva uwo munsi kugendera mu rumuri, kuva mu bapfuye kugenda mu bazima, kugenda mu rumuri. Nuko nyine Nyagasani Yesu yigeze kubyigisha mu Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 5, umurongo wa 24 ati ndababwira ukuri koko, wumva ijambo ryanjye kandi akemera n'uwantumye agira ubugingo bw'iteka kandi ntazacirwa urubanza, ahubwo abavuye mu rupfu yinjiye mu bugingo. Kuzuka n'uyu munsi. Muri Yohana umutwe wa 5 umurongo wa 24. Bikwiriye ngo uzazuka ku munsi w'imperuka niba utazutse none, ibyo byaha byawe bivemo. Nyagasani araguhamagara muri iki gihe kugira ngo utere umugongo umwanzi wari waritegeje gutesha ubugingo bw'iteka. maze Nyagasani Yesu Kristo akubere umutegetsi n'umukiza, nk'uko intumwa zamwamamaje zityo. Yesu yagiraga ziti mu izina rya Petero avuga mu izina rya bagenzi be, nuko rero inzu yose ya Isiraheli nimenye idashidikanya ko uwo Yesu mwabambye Imana yamugize umutegetsi n'umukiza. Kuva mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 2 umurongo wa 36 umurongo wa 36, rero umuntu avuze ati kuva none Yesu Kristo nemeye ko umbera umutegetsi, nemeye kuyoborwa nawe, gutegekwa nawe aho gutegekwa n'umubiri wanjye cyangwa ibitekerezo byanjye, ingeso mbi zanjye, cyangwa se abanyigaruriye bankoresha ibyaha bashaka. Ijambo ryawe niryo ngiye kumva numvire. Nemeye gukizwa nawe icyaha n'urupfu, guhembera ibyaha mbisezeyeho, guhembera umujinya, guhembera ubugome, gushakisha ingeso mbi. Uyu munsi nakiriye ubuzima buturuka wowe Yesu. Umuntu wese ufashije icyemezo cyane ko buri munsi kidasiba gufatwa, kuko Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka ni muzima nyine. Uko bukeye agenda yongera abayoboke be. Ibyo turabyizera kuko Roho Mutagatifu arakora. Uwo rero Nyagasani agezeho agakomanga akamukingurira arahirwa, arazuka akishimira ko afite ubugingo bw'iteka
kuko ibindi byose ushobora guhabwa n'ibyo wakora hano ku isi bifite aho bigarukira, ni ku rupfu. iyo uzaba warahambiriye uhaha ukoresheje amahane cyangwa se amaherere cyangwa amahiri, ibyo byose bizahirimana nawe. iyo uzaba uvuye hano ku isi nta na kimwe uzakozaho umutwe w'intoki ngo urakijyana. hari n'inshuti uzaba warashatse uzishakira mu byaha, nta n'umwe muzajyana ikuzimu. azaguherekeza agusigeyo batahe. nyamara Nyagasani Yezu inshuti nyayo itanga ubugingo bw'iteka, iyo uzaba wamuhisemo kabone naho wabyangirwa n'ayo macuti yawe mwacudikiraga mu bicumuro, kuva umunsi uzagira umunezero nyawo, wa wundi urupfu rudashobora kwica, ubugingo Yezu Kristo yaduhaye mu rupfu n'izuka bye. ngiyi inkuru nziza, Yezu Kristo wapfuye akazuka, inkuru nziza Kiliziya yamamaje kandi izamamaza mu bihe byose. itwibutse ubudahwema. Ibuka amagambo ya Pawulo intumwa aho agira ati: bavandimwe, ndabibutsa inkuru nziza nabagejejeho, ariyo mwakiriye kandi mukaba muyihambiriyeho, ikaba ari nayo izabakiza niba muyikomeyeho nk'uko nayibigishije. naho ubundi ukwemera kwanyu ukaba ari impfabusa. kuko rero icya mbere cyo nabagejejeho nicyo nanjye nashyikirijwe, ko Kristo yapfuye azize ibyaha byacu nk'uko byari byaranditswe, ko yahambwe, ko yazutse ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe. ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinto umutwe wa 15 umurongo wa mbere kugera ku wa 4. iyi nkuru nziza Yesu Kristo wapfuye akazuka, inkuru nziza yamamazwa abantu bakazuka, abari barapfuye bagasohoka mu mva, ibyaha bigatakaza ububasha bwo kubyagira mu bantu, urupfu rukareka gutera abantu ubwoba, maze abantu bakaba bigenge. Yesu Kristo yaje kutugira bigenge, adukura mu bucakara bw'ubwoba, ibyo twatinyaga byose kubera izina rye. koko rero ntabwo nshishwa n'inkuru nziza, kuko ariyo bubasha bw'Imana boroko buri wemera wese, uhereye ku Muyahudi ukageza ku Mugereki. ibaruwa ya mbere y'Abanyaroma umutwe wa mbere umurongo wa 16. iyo nkuru nziza yerekeye umwana wayo Yezu Kristo umwami wacu, wabayeho kubw'umubiri ari mwene Dawudi, ariko izuka rye ava mu bapfuye rikagaragaza ko ari umwana w'Imana mu bubasha bwose ku bwa Roho Mutagatifu. ibaruwa y'Abanyaroma umutwe wa mbere umurongo wa 3 n'uwa 4. inkuru nziza. iyo umuntu rero yumvise iyo nkuru nziza akayumvira, nawe ahinduka inkuru nziza. Yesu Kristo aba umwe na Yesu Kristo. ibikorwa by'ubuzima bwe bikagaragaza Yesu Kristo, akabira abandi urumuri, nk'uko Yesu Kristo yabivuze nyine mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5, ati: muri umunyu w'isi, ariko si umunyu wakayutse wawusubira ishami cy'uburyohe. nta kandi kamaro kawo kereka kujugunywa hanze ugakandagirwa n'abantu. muri urumuri rw'isi, ikigo cyubatse mu mpinga y'umusozi ntigihishira, kandi ntawe ucana itara ngo aryubikeho ikibo, ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo, aho rimurikira abari mu nzu bose. urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu, kugira ngo barebe ibyiza mukora, maze bakureho gusingiza so uri mu ijuru. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 13 kugera kwa 16. Mutagatifu Matayo atwigisha atyo. tugezeho ijambo rya Kristo,
mu urumuri rw'isi, mu munyu w'isi. Batuvugaho ibikorwa bya data aho kutuvugaho ibikorwa by'umwijima. Batuvugaho amagambo aturuka kuri Yezu Kristo aho kutuvugaho amagambo ngo kanaka yaravuze ngo, bavuga ibitutsi watutse abantu cyangwa ibigambo wavuze bigamije gusenya roho z'abantu. Ibikorwa byawe bihesha bimwaza kiliziya na Yezu Kristo uyibereye umutwe. Abazutse rero, abazukanye na Kristo baherukiraho gukora ibikorwa nk'ibyo, barabizinukwa. Maze ububasha bwa Yezu Kristo wapfuye akazuka bukabayobora, bukabuzura. Niba koko amaraso ya za ruhaya n'ay'ibimasa kimwe n'umuyonga w'inyana yatwitswe bishobora gusukura no gutagatifuza umubiri wawe byuhagijwe nk'amaraso ya Kristo wituye Imana nk'igitambo kitagira inenge ku bwa Roho Mutagatifu, ku bwa Roho uhoraho, yo azarushaho ate gusukura umutima wacu awukiza ibikorwa bitera urupfu, ngo dushobore gusingiza Imana nzima. Baheburayo umutwe wa 9 umurongo wa 13 kugera ku wa 14. Dusingiza Nyagasani igihe twasezereye ibikorwa by'umwijima. Ariko igisingizo si amagambo tuvuga n'ubuzima bwacu, rero ibikorwa byacu naho ibikorwa by'umwijima turaruhira ubusa tuzamura ibisingizo ku rurimi. Icyo gihe cyararangiye cy'amasengesho y'ibinyoma. Nyagasani Yezu Kristo yaragisifuye igihe yavugaga ati, igihe kiregereje ndetse ngiki cyageze, maze abasenga by'ukuri bakazasengana Imana Data umutima utaryarya, kuko bayisenga batyo ari Imana Data yikundira. Imana ni Roho, bityo abasenga bajye bayisenga by'ukuri bayobowe na Roho. Anjira Yohani umutwe wa 4 umurongo wa 23 kugeza ku wa 24. Nyagasani Yezu Kristo wapfuye akazuka rero agiriye amasengesho ya Bikira Mariya, niyice muri twe ibyaha byose bitubyarira urupfu, maze atuzurane nawe, atwuzuzemo ubugingo buhoraho, adukure burundu mu mwijima, kandi atugire urumuri muri we ubuziraherezo, adukure mu gahinda ko guhora duhirima mu byaha, aduhagurutse, aduhundagazeho amahoro ye yo kwishimira ko duhora tumushagaye mu bihe byose. Singizwa Yezu Kristo wapfuye ukazuka, singirizwa mu mutima utagira inenge wa Bikira Mariya, usingirizwe mu bagukunda bose.